ibi tuvuga ushobora kumva ko ari urwenya n'amagambo, ariko najya mubwire ngo igihe kizagera Yesu avuga. Kandi Yesu namara kuza nta marangamutima, nta mbabazi, uzishyura ibyo wakoze. Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Abantu ntabwo bagikeneye inyigisho z'inkuburo ngo bakire imitima, kuko irembo ryarasenyutse. Ariko haleluya, hari umuntu unejejwe n'Imana. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Reka dukomere abakozi b'Imana amashyi menshi, abatubanjirije bavuze amagambo akomeye, twongere tubongere amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi numva nguwe neza, numva nafashijwe. W'Imana icyubahiro. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Buriya ibyo Imana itarakora si uko yabinaniwe, ahubwo nuko itarabishaka. Tumukomere amashyi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haguruka nguhe message yawe papa. Yego, Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Wowe Imana yego. Nagiye kubona mbona urapfukiranya ahantu hose. Mbona umuntu araje aragupfunduye, urasohoka. Ariko na nyuma yo gusohoka mbona arakuhagiye. Imana irambwiye ngo iragukanguye kuko wari usinziriye, wari uri mu kirere utazi. Ariko Imana nyirimpuhwe, Imana nyirimbabazi iragukanguye umugoroba. Ugiye kuba umuntu mushya. Hari ibyo ugiye kugenda ubona utari usanga. Kabiri, Imana igukijije indwara y'umutima. Imana nyiringa igukuyeho imyambi y'abadayimoni. Wari uri mu kirere kibi, ariko Data arimo aravugana n'ubuzima bwawe. Uhereye muri uyu mugoroba, Data arambuye ukuboko ku buzima bwawe, kandi wakira ihumure. Nta ndwara y'umutima izigera igera ku buzima bwawe, kuko Imana irabyanzuye. Ariko bakomeye Imana amashyi. Abarokore haleluya. Abantu bari hano haleluya. Imana iguhojesha amarira y'igihe kirekire. Wakira amahoro no gutuza. Gatatu, Imana igusubije ibyawe byanyazwe. Wakire, hari ibyagiye biguca mu ntoki, nawe ubwawe ntibamenye iyo bigiye. Imana irambwiye ngo uhereye nonaha irafunze. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko nta muntu ukora uraha. Base tujye dushyigikira imvugo y'Imana. Hari ikibazo? Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Iki kintu Imana nyiringabo igikoreye ubuzima bwawe. Uhereye umunsi Imana igusekeje ibitwenge bivuye indani mu mutima. Natagukiye mu mwijima, akuzanye mu mucyo w'itanga. Ariko komera Imana amashyi. Haleluya. Ongera kandi ukomere Imana amashyi. Haleluya. Nubwo bayiguhaye ariko sindibureke kubivuga. Haguruka uha Imana icyubahiro. Tuvuge ngo haleluya. Ongere kandi haleluya. Imana Data ikurinze kurwara ibintu bimeze nk'ibihushi. Nabonaga ari nk'ibihushi, nk'ikintu cyiza kikabambatura. Imana irimo irambwira ngo irakurinze, kandi imbere yawe ihatuye umuntu mubi. Hari umunyeshyari uri muhiga ubuzima bwawe, ariko Imana Data iguhishe mu kuboko kwawe. Ariko wahaye Imana icyubahiro. Haleluya. Hari ikintu bashyizeho baravuga ngo hano uzaharenga, ariko natangaje turi muri aya materaniro nta n'ubwo uzarenga urwego rumwe, ahubwo urenge nyinshi nk'izina. Iramwene somo aho bavuze ko utazarenga, Data yanze ko ugomba kuharenga. Ariko hari umuntu turi kumwe, tuvuge ngo haleluya. Hari urwego ugomba kurenga byanze bigize gute. Twemera batembe, kuko Data yabyanze. Tugomba kugenda haleluya, tukagera aho tugomba kugira gute. Tukagera aho tugomba kugira gute. Satani mu murenge akomeza akore, kuko ari mu kazi ke. Agize gute? Ari mu kazi ke. Murabigira mute ko isi Imana yayimuhaye? Ariko hari uwamunesheje. Haleluya. Turashimira Yesu ko ataje nyuma y'umwana, imbere ye. Ntabwo yaje mbere ye. Haleluya. Yaramuretse aravuga ngo wasi mubonye ishyano, kuko umwanzi agize gute.
yifashemo. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko twamukomeye amashyi kataje. Haleluya. Haleluya. Wewe yazame. Sifa kwa Mungu. Ntawame. Ariko Yesu yaje nyuma y'umwanzi. Niyo mpamvu akora nyuma y'ibyakuyobeye. Sifa kwa Mungu. Niyo mpamvu akorera ukabanza ugahuzagurika. Hanyuma yahagahaguruka rero. Iyo yahagurutse rero ibintu byose abishyira mu buryo. Imana icyubahiro. Haleluya. Nawe datagira ibyo ashyira mu murongo kuko wari ubikeneye. Hari ibyo wari ukeneye ko Imana ishyira ku murongo. Yego se Imana ibishyire ku murongo. Haleluya. Haleluya rata. Haleluya rata. Haleluya. Ariko mureke ntange message, hari ikibazo. Imana icyubahiro. Nyuma turaza kuvuga ijambo ry'Imana uko iri budushoboze. Ariko mureke umwuka abanza ahumeke. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Cyane kandi haleluya. Haleluya. Haguruka wowe mama ku ntebe ya mbere ariko uruwa kabiri uvuye inyuma. Gira vuba. Hari imigisha yawe ibiri yumye iruma. Nabonye ugendana ibigori mu mufuka w'imbaga yawe. Winjira hari nabonye ibigori bibiri bisa n'ibivunguye biri ku gitiritiri ariko bagiye bavunguraho. Haleluya. Bagenda bafungura uruta. Ufite ibigori nabibonye biri mu ishakoshi yawe urimo winjira. Mbona ibigori bibiri biri mu shakoshi yawe. Mbaza Imana ngo ibi bigori mbona ni ibyiki. Imana irambwira ngo hari umugisha wafunzwe. Hari imigisha yawe ibiri yumye iragenda iruma neza. Iruma uhagaze nk'igitiritiri kitagira imbuto. Ariko Imana nyir'impuhwe nyir'imbabazi igushimura ibintu bikongera bikera. Haleluya. Imana ikurinze kuma kw'imigisha yawe. Wakira imigisha mishya. Bisi murabirebera. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ariko murabirebereye gusa. Akira umugisha mushya mama. Mubwize ukuri. Imana iguhaye umugisha utavanze. Wagendaga munsi y'igiti cy'ubu. Wagendanaga imigisha itariho. Ariko data agushije imvura. Imana iguhaye imvura y'umugisha. Wakira imigisha yawe. Ariko tuvuge ngo haleluya. Abarokore muri hano haleluya. Noneho ukora icyo umwuka akubwira. Mureke kumva. Ego nibyo yavugaga gusa. Nibyo umwuka yakubwiraga gusa nta kindi. Ongeraho gato twumve. Imana data iguhaye imbuto. Wagendanaga nta mbuto ufite. Ariko ukoye agakeka ko hari n'icyo usigaranye. Imana irambwira ngo nta na kamwe wari usigaranye. Pe ariko data araguhaye. Kandi muri iri teraniro Imana ikuyemo urupfu. Nabonye hano huzuye amamodoka dusa n'abantu basezera umurambo. Imana nyir'ingabo iturinze amarira. Sinamenye uwo ari we ariko nabonye ariho gusezera. Tuvuga ngo haleluya. Twongere kandi haleluya. Imana iturinze gushyingura umuntu kuko nabonye tumusezera hano. Kandi mu gihe kitari kinini cyane. Imana nyir'ingabo iturinze iyi nkuru mbi mu matwi. Kuri iki cyumweru iyi nkuru mbi Imana yadukuyeho. Haleluya. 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 Kuko uyu muntu yari agiye gupfa rwose kandi nta kabuza. Ariko ukuboko kw'Imana turavuze ngo muhagarike iyo nkuru mbi mu izina rya Yesu. Haleluya. Iki kintu Imana nyir'ingabo igihagarike. Data dukureho urupfu n'amarira mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi. Twongere kandi haleluya. Yesu ashimwe. Haguruka. Haguruka w'Imana icyubahiro. Gutyo se umwikirize kandi
bwo kwinjira muri gereza. Mbonye haza abashura biba ahantu akorera, yisobanura ariko bamutwaye. Imana data imuriza igifungo cyo kwibwa. Ahantu akorera mbonye abantu binjira, kandi binjiye bahagambaniye, baterura amafaranga yose yari ahari. Imana irambwira ngo abuze uko yisobanura, abuze igisobanuro. Yego abuze igisobanuro. Imana data ibarize kunywera kuri icyo gikombe. Ariko ko mwihebye, haleluya haleluya, Imana icyubahiro. Urubuga twatuvuye imbere mu mubare mu ufate hari ikibazo. Haleluya, amen. Barakorewe muri hano. Hari abantu uyu munsi bateranye cyangwa ntibaje? Haleluya. Hari abantu baje? Haleluya. Bwira mwene so ng'icyambo Imana ryose yavuze izarisohoza. Ariko nitagarisohoza, mu kutarisohoza ahishwe mu bumana bwayo. Haleluya. Gusa icyo Imana yavuze iyo ibona ko ari icy'akamaro kuri wowe igira gute? Iragisohoza. Haleluya, amen. Sibyo se? Sibyo? Mbonye hari ahantu mugura, Imana iguhaye inzu. Imana iguhaye inzu muri uyu mujyi wa Kigali. Iki kintu Imana iragikoze kugira ngo yiyubahishe. Imana nyiringabo irimo irambwira ngo amarira n'amasengesho yo ntabwo ari ay'ubusa, kandi ntabwo bijya bitakara hasi. Imana irimo irambwira ngo irakwibutse, kandi muri uyu mwaka utari warangira najya nkubwira Imana yibutse ubuzima bwawe, Imana yibutse izina ryawe. Data agiye gukora ibitandukanye n'ibyo wacekaga. Imana irimo irambwira ngo ibyo wayisabye yarabyumvise, ariko ibyo wavuze byari bito, ibyo wasabye byari bito. Umugambi Imana ifite ku buzima bwawe ni munini, iby'Imana izagukorera ni binini. Acira inzu mu izina rya Yesu kuko Imana irayiguha. Mbonye mugura ahantu, kandi ahantu muzagura nta keredi irimo. Imana iguhaye amafaranga ye, ariko tuyihe icyubahiro. Haleluya haleluya haleluya. None se niba waraguze ahantu ufite keredi hari ikibazo? Nabyo ni amahoro, ariko dore muhaye itarimo keredi, byose birashishimye, byose bigize gute? Nta kibazo rwose. Niba ariko wahisemo ukabona biremeye, Imana ishimwe, ariko data guhaye inzu itarimo ideni. Haleluya. Mbonye ugura ahantu rwose urishima, uranezerwa cyane. Imana igiye kugusetsa, Imana igiye kukunezeza uburyo bukomeye cyane. Ariko tuvuge ngo haleluya haleluya, nongere haleluya haleluya, ongera kandi haleluya haleluya. Imana nyirimpuhwe ikurize kuzambara agatimba ufite ibisebe ku maguru. Iki kintu Imana nyiringabo igikuyeho. Nakomeje kuba mutemba amaguru. Imana irambwiye ngo byari kuzabyimba bigaturika bikajya bimera nk'ubushye. Imana data ikurinze uyu murozi ugenda ku buzima bwawe, kandi wagufashe kera. Imana igukwiye mu maboko ye, ariko duhe Imana icyubahiro. Imana igukuye mu maboko ye, ntacyo uzaba habe na gito. Imana ishimwe. Haleluya. Ntacyo tuzaba, ntacyo tuzaba kuko tuhise muri we. Dukomere Imana. Haleluya haleluya. Usuze mwene se mubwire ngo Imana ni yacu, mubwire ngo Imana ni yacu. Ongera mubwire ngo Imana ni yacu. Haguruka. None se ahantu utuye haba ibyondo, ahantu utuye hari ibyondo. Subiza ndavugana nawe. Ahantu utuye hari ibyondo. Iyo mvuga ibyondo ntabwo mvuga ahantu hapavuna n'ahantu. Kwinjira mu nzu ariko wakandagiye mu byondo, Imana irambwira ngo ugasuzugurira akantu. Hari ikintu gishya Imana igiye gukora, kandi bagikoze mu buryo bwayo, kuko mbonye ukandagira mu byondo, imvura yaguye, ni ibitangaza, ni ibibazo bikomeye. Akira kuzurizwa. Dore Imana irakuzurije. Imana irimo irambwira ngo wari ufite igice ntabwo byari byuzuye, niyo mpamvu wari bataga mu byondo, ariko data aguhaye ibyuzuye. Imana irujuje.
niba ukiba mu byondo ni amahoro data icyo ngicyo azagikora ni ukuri. Bwira mwene se nawe Imana kumwakura nawe Imana ikugirire neza. None se hari ikibazo byose si byiza? Haleluya. Ariko rata Imana igutabaye vuba. Ikintu Imana iragikoze kandi ni ukuri. Imana ibirambwira ngo ibintu bimeze nka krize Imana ibisohoye mu nzu yawe. Iki kintu Imana nyiringa biragikoze. Hari ibintu Imana isohoye, hari n'ibindi yinjije. Imana ibirambwira ngo nta gishyashya wari ukibona, ariko mu maso hawe ugiye kubona ibishya gusa kuko Imana ibiteguye. Ariko wayikomeye amashyi. Igihe Imana iduhaye kumva ijwi ryayo tujye tubiha agaciro. Haleluya, haleluya. Iki kintu Imana data iragikoze. Imana irakunejeje mama. Ariko se we uraho ntangaza ibiki ntuzuguranga dutero. Haleluya. Karabaye noneho rero isi irashize, noneho isi idangiriye. Imana icyubahiro. Izongera ikore n'ibi, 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 izongera ikore n'ibi. Koza biriya aho yagiye nanone izongera iyakoze biriya. Nasimbuka gutya nkaguhobera. Haleluya. Amen. Iyo mukobwa abantu bamuzi. Noneho uze kwindukira ubwira umukobwa mwegeranye mubwira ngo izabikora uko banubwiye. Muhumuriza ariko se mwabaye mute wabimubwiye uwo mwicaranye. Bibwira uwo mwicaranye. Yewe. Amen. Uyu mukobwa yari nyiramasumuni. Itangaza birabaye. None nuko wanganye wa. Tumuherukanye nakora ubukwe ibindi byo hanyuma yawe ugejeje bangahe? Ibitangaza. Ariko mujye mugaruka ikibazo n'iki. Imana cyubahiro. Haleluya. Irakora cyangwa ntikora? Wayabihana irakora cyangwa ntikora? Warayibonye? Niyo mpamvu waje kandi uvuye kure ndabizi. Imana cyubahiro. Amen. Twongera turamurira Imana amaboko. Haleluya. Ubundi njyewe ngira amavuta yo gushingira abakobwa. Haleluya. Amen. Ngira amavuta yo kugira aho ubundi byanze ujya wigizira rara kandi murabiseka raka ntibyemeye umunsi waje none hari benshi byemeye. Nubona ahandi byazo ziyizi. Imana cyubahiro. Haleluya. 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 Ugiye kuvuga ngo njyewe imyaka ntamaze dore nibyo bigisha. None se twebwe tubigeze gute? Haleluya. Imyaka njyewe mpamaze tegereza kandi niba utera imbuto nziza ntawe uzakubenga. None tubizi. Imana cyubahiro. Tware neza nyine bakubenguke hanyuma natwe tuvuge inyuma. Haleluya. Imana cyubahiro. Haleluya. Icyo kintu Imana nyiringa biragikoze kandi ndanezerewe rwose. Ndanezerewe ndaya n'ukuri. Reka Dayana dusuhuza avuge ngo haleluya gusa. Ni yacu. Noneho wongera umubwire ngo ni yacu. Umuhinduke umubwire ngo ni yacu. Ni yacu. Haleluya. Teranya ngo ni yacu.
haleluya. Wongere uteranye ngo niya, haleluya. Uze gukuba hanyuma uvuge ngo niya, haleluya. Twiramburire ibiganza ntacyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yicarire mu kuboko kw'Imana. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Agire umuntu ufasha cyane yirukanke. Ngiye gusoma muri Nehemiya ibice 2 umurongo wa 17 wonyine. Hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Somera Nehemiya ibice 2 umurongo wa 17. Wonyine kandi dusome mu izina rya Yesu. Yego twakire neza ijambo ry'Imana. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Bibiliya iravuze ngo Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Mpera ngo ndababwira nti Nehemiya arimo aravuga ngo ahera karababwira ati ntimureba ko tumeze nabi ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nimuze twubake inkike Yerusalemu tutaguma kuba igitutsi. Amen. Imana amashyi, haleluya. Noneho dusubiremo ayo magambo udafite igihunga utuje ariko uzamura ijwi. Ujye ugendera mu mwuka ndimo kuba naguhaye amahirwe. Imana icyubahiro. Haleluya. Yego. Mpera ko ndababwira nti biravuze ngo ahera ko arababwira ati ntimureba ko tumeze nabi ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nimuze twubake inkike z'i Yerusalemu tutaguma kuba igitutsi. hazakomeza kugira gute? Kuba igitutsi. Somera Abagalatiya 5 umurongo wa 19. Wageze umurongo wa 22. Simbuka cyane. Haranditswe ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka. Yego. 23. No kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. 24. Ari aba Kristo Yesu babambanye kamere niruba n'irari byabo niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka. Kwamera Imana amashyi, haleluya. Noneho ntacyo wabumva Bibiliya yawe tukaganira muri aya magambo atari menshi, ariko haguruka mama, wowe ugende uze gupanga utuntu twawe neza, igihe cyo kubyara cyageze. Uranyumvise? Ambesubiremo. Ugende ibintu byawe bipange neza, igihe cyo kubyara cyageze gute? Cyageze. Ugiye kubyara. Igihe cyo kubyara cyageze. Kandi wakira umwana muzima. Kandi uzakubitwa n'ibise mu gihe kitari kinini. Umwana uzamuzana gutya mu maboko, nubashaka bazamuga ari wo mwizanira. Imana iguhaye imbaraga. Nabisubiramo kugeza ubyumvise. Genda utegure utuntu twawe neza, kuko igihe cyo kubyara kiragutunguye. Uzabyara bitandukanye n'igihe muganga yakubwiriye. Uyu muntu arimo kumva amakuru kuha. Nukomeza gutegereza itariki, uzagenda nta n'ikigo, kuko bizagufata gutya ugenda ubyara. Imana Nyiringabo iguhaye umwana akiri
uyu muntu mumubwire ngo yakire umwana, akira umwana. Kandi agira ngo ubwire igihe uzabara cyo kubyara bishaka bibe muri uku kwezi cyangwa umwaka utaha, uziga utugomba twawe gutya bitize bigutabiza. Komeza wiyicarire ubuze bugiriye inama. Wahaye Imana icyubahiro. Uyu muntu n'uwa hano, haleluya, ari umushyitsi. Yego, genda utunganye ibigoma n'imyenda y'umwana, kuko igihe cyo kubyara kigeze gute? Ibise bizaza gutya umwana. Nujya gutegereza uzafata ibyangushye wisanga ibyo utwaye atari byo wateguye. Nutegereza muganga birakureba, uzabyara bitandukanye n'igihe muganga yakubwiye, uko ibise bizaza mbere. Uzi impamvu Imana irimo iravugana nanjye? Wari kuzategereza igihe muganga yakubwiriye akakubaga, kandi nyuma yaho ibintu bigacicikana nawe ntamenye uko bigenze, kuko nabonye bakubaga ibintu biba bibi cyane. Imana irambwira ngo ikuzanye imbere, itegure kuko data arakurokoye. Ariko duhe Imana icyubahiro. Haleluya, twongere kandi haleluya. Imana ikurokoye urupfu rukomeye rwateguwe igihe cyo kubyara. Imana irambwira ngo ikuzanye imbere, uzabyara mu matariki abanziriza baguhaye, kugira ngo Imana igukureho umwuka w'urupfu ugenda mu buzima bwawe. Imana irambwira ngo irakurokoye kandi bizagutungura. Uratunguwe mama, kandi uhereye kuri uyu mwana n'abandi bazakurikira, ujye witegura mbere, kuko nk'ibyara byawe haza urupfu ruhumura nk'umukaraba. Imana icyubahiro. Haleluya. Nawe ubwawe ukarubona ko rwagusomye. Imana irambwiye ngo izajya ikurokora mu ibyara ryawe, kuko ibyo Satani agambiriye ntabwo ari byo Imana itekereza. Satani afite gahunda yo kukwica imburagihe, abana bakaba imfubyi, ariko data azajya kurokora. Imana icyubahiro. Haleluya. Icyo kintu Imana iragikoze ku buzima bwawe, kandi ubahubwire ni ukuri Imana iguhaye kubyara neza. Uzabyara neza pe, kuko ibise bizaza gutya bikupita umwana asohoka. Izi mbaraga z'Imana zikujeho mu ibyara ryawe. Buri munsi uzabera ushaje, ujya wibuka ko Imana ikurokora mu ibyara ryawe. Wakomeye Imana amashyi. Twongere kandi haleluya, twongere haleluya. Ariko Imana si iyacu we, dore data icyubahiro. Haleluya. Igihe kimwe yiyicarire, nigeze suzugura umuganga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Arambwira ngo igihe naguhaye rero ngo ndakihutishije. Ndavuga nti barakubeshye muganga. Oya. Arambwira ati nyamara ni hoya. Ati ntabwo uva hano ngenda hava. Imana icyubahiro. Nzagaruka igihe wampaye kandi nzabyara neza, ngewe mbyara neza. Arambwira ati nta kibazo, ushobora kuba wagize ikibazo, genda witekerezeho. Duhe Imana icyubahiro. Twongere kandi haleluya. Noneho ngo ntahe, kandi numva nje nta kibazo ngize gute mfite, kuko igihe muganga yampaye n'ubundi yari akihutishije cyari kitaragera, kuko haburaga ibyumweru bingahe. Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko igihe mvuye kwa muganga isaha ya 9:00 y'amanywa, Imana icyubahiro. Haleluya. N'Imana igiturokora no mu rupfu. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana ikoresha umuntu uri Kampala Buganda tudaherukana, arambamagara arambwira ati kubera ko telefoni y'ingande ndimo nyikoresha mvugana n'inyarwanda, ntuze kuvuga, reka njye mvuge hanyuma nisoza. Agihari umbaze icyo ushaka, ariko tega amatwi. Ariko icyubahiro. Haleluya.
yakoreye muri muganga wawe uramusuzugura kubera iki? arambwira ngo Satani n'abambari be bagutegeye kwibyara kuko bagufitiye ifuhe rikomeye. ndagira nkubwire Imana iradukunda urukundo ruhoraho. Haleluya! iyi niyo mpamvu utakwemera ko agasuzuguro k'abadayimoni gakomeza kwizihizwa, bakomeza kugira ibirori. hari igihe ibirori byabo bimenwamo amazi. Imana icyubahiro. Haleluya! si papa Mungu arambwira ngo none umva nkubwire uko Imana imbwiye. ariko hari abantu bizera imvugo y'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya! kuko Imana igukunda kandi ishaka kuzagukoresha. arambwira ngo Imana irambwira ngo uri mama w'amahanga. Haleluya! ntabwo ugipfuye. none ejo hari kuwa kane Imana irambwira ngo genda ejo umubwire ngo ibyo wavugaga nabyemeye n'igihe ndacyubahiriza. Haleluya! kabiri arambwira ngo ibi ndabivuga ku karubanda duha Imana icyubahiro kuko Imana iraturokora. Haleluya! arambwira ngo kandi uzirinde umugabo w'umukozi w'Imana uzagusura uhereye none hakumara ibyumweru bibiri. umukozi w'Imana ibivuga ni ukuri. duha Imana icyubahiro. Haleluya! ariko mama Keti yahantu ari tumukomera amashyi cyane. umukozi w'Imana si papa Mungu. Haleluya! umugore w'intwari n'umukozi w'Imana. kandi tumaze igihe kinini cyane nta nubwo nibukaga ko nomero yanjye yigira, ariko mu munsi w'umwanzi yateguye gupfa arayibuka. Imana iramubwira arimo gusenga guhamagara mu Rwanda kuko umukozi wanjye amaze kugambanirwa ibintu byarangiye. Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! reka mbabwire igitangaza rero. bwakeye mbwira muganga ni none itariki urampiye nari nayanze ariko none ndemera. arambwira ngo uzaze kuwa mbere. uzaze kuwa ngahe? kuwa mbere saa moya uzabe wahageze. Imana icyubahiro. Haleluya! umukozi w'Imana arambwira ngo umva uyu muntu w'umukozi w'Imana w'umugabo ni abantu bipanze ari batatu, ariko ugambiriye kukugeraho n'umwe kandi arashaka kuzakugeraho kwa muganga ukimara kubyara ubwenge bukagenda. intego ye ni iyihe? ni ukugira ngo bavuge ngo ko yavugaga ko Imana none niyongere tuzayivuga. Haleluya! tugihumeka kuko niyo kwizerwa. Haleluya! wanasifiwe. arambwira mbwira uko asa n'uko azaza yambaye. Imana icyubahiro. arambwira ngo iyo telefoni niguhamagara ukumva ubwiye niko akunda kwambara. niko byagenze. Haleluya! Bibiliya avuga ngo hari abayuda baseseye muri twe ngo biyita abayuda ariko atari abayuda ukuri. Imana icyubahiro. Haleluya! niko byagenze ngo amare kumamagara saa 9 z'amanywa, saa 12. vuga ngo saa 12 umuntu arampamagara arambwira ngo pastor turashaka kumenya uzabyara ryari. ushaka kungorera baby shower yibaze wa uzabyara ariko amakuru tugize gute? Haleluya! kandi uwo wari ubimbashije yari abizi kuko yari inshuti. ndamubaza nubashije ibyiki, arambwira ngo hari umukozi w'Imana wambwiye ngo yari arimo gusenga. umva amayeri y'abadayimoni ngo yari arimo kugira gute? ngo yarapfukamye asenga ngo hari Imana imuhiyerekwa ryawe. ngo none yambwiye ngo nkubase uzabyara ryari ngagusange kwa muganga. agusange he? ndamubwira ni mbere yuko njya kwa muganga se yasanze mu rugo. kwa muganga iyo ugiye kubyara baguha icyumba cyawe. azambona he uzaba nagiye kubyara? naze mbere yuko njya kwa muganga arashaka iki? arambwira ngo niko Imana yamubwiye. wibuka uwavuganye nanjye yambwiye ngo ashaka kuza kwa muganga. Haleluya! hanyuma jewe ubwenge bugire gute? bugende. ndamubwira ngo itangazo rero
usibye wowe uzi igihe nzabyarira umubwire yuko nawe ubwawe utakizi. Imana icyubahiro. Byabaye ngombwa igihe cyo kubyara muganga ntaye ndagihisha. Dore ngo uyu mukobwa wanjye umera amashyi. Imana ihagarika abantu bose. Igira gute? Imana irabahagarika. Uyu mukobwa ndamuhamagara ndamubwira ni saa moya zo kuwa mbere mu gatondo tujyane kwa muganga kuko ngiye kubyara. Turajyana ayo makuru mvuga yose arayazi. Haleluya. Imana iturokora no mu rupfu. Imana icyubahiro. Haleluya. Bashakaga kunzimya ngo ntazongera kuvuga Yesu kuri uyu musozi. Haleluya. Tuzamuvuga kandi n'uyu munsi ndacyagira gute? Turacyavuga. Imana icyubahiro. Twongera Imana icyubahiro. Haleluya. Sinzapfa ahubwo kugira ngo ntekereze imirimo y'Uwiteka yankoreye ubwo nari maze kwiheba n'ubuhebo bw'ubupfiri. Imana yambwira uba hafi uko Uwiteka ajya ahora nanjye. Mutima wanjye mutima wanjye komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Haleluya. Ubwo si yacu se utwo turoroheje twagiye dusimbuka impfu nyinshi. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ariko Imana itubwira ikigenda kuba kitari cyaba ntabwo twayikomera amashyi. Haleluya. Byari kugira ngo ibyo Imana igenda ibivuga bisohore nkomeze mvuge kandi zavuga. Oya ntabwo ndavuga ubu nitaye turimo turatangira. Haleluya. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Turimo turagira gute? Ntabwo turahanura. Haleluya. Turimo turatangira. Amen. Birabaho kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri haleluya. Ariko kwitoza k'umwuka kugira umumaro muri byo byose. Amen. Haleluya. Niwitoza gusenga uzikanga uri umunyamasengesho utarabisabye. Sifa kwa Mungu. Niwitoza kuririmba uzahinduka umurami. Icyo witoza nicyo uzaba. Amen. Imana icyubahiro. Haleluya. Abarokore haleluya. Haleluya. Ko ndeba imitima disi yagiye kure oya nimugaruke sindi hose kandi zaba kibazo kiri abona mwihebyemo reka ngewe nasimbutse kunyi. Haleluya. Si byose nyinshi twarazirenze. Haleluya. Badutega nijoro Imana ikakubwira ngo wiryamire. Ugira gute? Wiryamire. Hari umunsi ushobora kwira nasohotse igipangu. Kajya bambwira atari gusa uzi ko bwije udasohotse ariko ni amahoro. Ni amahoro. Haleluya. Imana ishimwe. Bwira mwene so ngikubwira ibiyenda kuba bitaye ibyawe. Nta mpamvu yo gutungurwa nk'abanyamahanga nk'abapagani. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Twasomye rero ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuga ngo Nehemiya. Haleluya. Akomeza abantu ngo bagire gute? Ngo bubake. Aravuga ngo i Yerusalemu habaye amatongo kandi amarembo yagize gute? Yarahiye. Ndashaka kuvuga gato ku marembo. Imana icyubahiro. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Ibiki cyanditswe cyangwa aya magambo ya Nehemiya umuntu wese yabwiriza uko ahishurirwa kuko umwuka ni wishura ijambo rye. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kuvuga ku marembo yahiye. Iteka iyo umuntu ajya gukizwa aturuka ku irembo. Ku irembo niho abantu bambarira
kuryama. Haleluya. Ku irembo niho umuntu asiga kamere, ku irembo niho umuntu asiga umushinya yagiraga, ku irembo niho umuntu atira ari n'ubusambanyi. Ku irembo hari umwambaro wiyambura, hari undi mwambaro harakwambika. Mbere y'uko winjira mu rurembo ubanza ku irembo. Ariko abangaba b'i Yerusalemu amarembo yari yaragize gute? Yari yarahiye. Haleluya. Bari barayatwitse abanzi. Haleluya. Banasifiwe. Igihe cya Ezira ngo umwami Nebukadineza witwaga Arutarzeri. Haleluya. Niwe wari warasimbuye Nebukadineza ngo yahaye amafaranga ayahe Ezira. Bibiliya ivuga ngo yari umwami mwiza. Haleluya. Yari umwami w'imico myiza wasimbuye Nebukadineza. Banasifiwe. Haleluya. Imana icyo biharika. Uwamusimbuye ngo yari umunyamico myiza, yagiraga umutima mwiza. Bukeye aha Ezira amafaranga i Yerusalemu hari hamaze imyaka 152 hasenyutse. 152 hasenyutse. Haleluya. Ngo ariko uyu mwami amaze kwima aha amafaranga ayafasha Ezira, aramubwira ngo nagende ajye gutaka urusengero. Ibaze gutaka ahantu hasenyutse. Urokora uri hano. Ezira ntabwo yigeze atekereza ngo avuge ati aya mafaranga mbere y'uko naka urusengero reka mbanza nubaka amarembo. Ntabwo yavuze ngo reka mbanza nubaka inkike, ahubwo yatatse urusengero. Imbere mu rusengero bivuze iki rero? Imbere mu rusengero twese tuba turi beza. Haleluya. Banasifiwe. Ubu umuntu agukandagiye wavuga ngo ngosore ari wowe wakandagiye, ari wowe wagize gute? Akandagiye. Ariko hari amarembo yasenyutse, wamubwira uti ngewe ndi umwega. Ndiki? Ndi umwega, ndi umusinga, ntabwo bankandagira ngo bampeze. Ariko hano mu rusengero agukandagira ukavuga uti suri. Kubera iki? Mu rusengero haratatse. Imana icyubahiro. Haleluya. Mu rusengero Ezira yahatatse iby'agaciro, ariko inkike zarasenyutse, amarembo yarahiye. Aho abantu bihanira ntihakiboneka. Haleluya. Amarembo yarahiye. Amarembo yarahiye. Aho abantu bihanira kamere ntahahari, barinjira na ya myenda. Umuntu arinjira na ya myenda, umuntu arinjira na ya myambaro. Haleluya. Haleluya. Irembo ryo kwihana ikinyoma ryarahiye, umuntu acamo uko ashaka. Irembo ryo kwihana ibyaha kugira ngo usange ku irembo aguha undi mwambaro ryarahiye, nta muntu uhari, winjirira aho ushaka. Haleluya. Imana icyubahiro. Ngo hashize imyaka 13 Ezira amaze gutaka urusengero. Haleluya. Iki gihe Nehemiya yari umukozi w'umwami. Yari umukozi w'iki? Yari umwisiraheli, ariko wagiye gushakisha. Haleluya. Yibereye ibwami, aratanga vino, aratekera umwami, aramurebera abantu ngo be kumuroga. Haleluya. Aracungana n'abanzi bashaka umwami, ariko iwabo harasenyutse. Haza kuza umuvandimwe we, arahita gutekereza ko iwabo hageze gute hameze. Ngo Nehemiya arababara,
banasifiwe. Aravuga ngo Yerusalemu bahari nta marembo, ese Yerusalemu bahari nta nkike. Haleluya, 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 haleluya. Iyo abantu bumvira ijambo bahita bumva kubakira Imana mu bifatika. Ariko reka nkubwire, ntabwo wakubakira Imana mu bifatika inzu y'umwuka yarasenyutse. Haleluya. Hari amarembo agomba gusanwa akubakwa, wakwinjira ukamenya ngo iri rembo iyo ryinjiyemo mbabarirwa ibyaha, niyambura umwambaro wa kera nkambara umwambaro mushya. Se mwayakomye hari icyo? Ariko kubera ko byasenyutse uzasanga umuntu ari umuvugabutumwa ariko nijoro yiherera n'uwo yabwirizaga musambanyi. Irembo binjiriramo kugira ngo umuntu ashike ajye kuvuga ijambo ry'Imana ryarasenyutse. Imana icyubahiro, haleluya. Uzasanga umuntu ari umuririmbyi aririmba abantu bagafashwa, ariko kubera ko irembo ryo gukira ubuhehezi n'ubujura ryasenyutse ntazatinya kukwibuhumirije. Niyo mpamvu ubona mu rusengero, haleluya, hasa naho hajemo polisi. Kubera iki? Irembo ryo kwihana ubujura n'ibindi ntarihari, ryarasenyutse. Mureke rero polisi tureberere, aho kurebererwa n'umwuka turebererwe n'ibifatika bihari. Imana icyubahiro, barokore, haleluya. Murahari se? Haleluya. Irembo ry'agakiza ryarahiye, irembo ry'ubujura ryarahiye, ntabwo rihari. Irembo ryo kuvuga neza ryarahiye, umuntu ahorana umwaga mu gitondo nta n'uwamututse agatuka utamuvugije. Irembo ry'amahoro ryarasenyutse. Abantu barabeshya abana kandi baravuga ngo uvugane ukuri na mugenzi wawe nk'uko biri mu mutima, ariko kuko irembo ryo kwihana ikinyoma ryasenyutse winjiriye aho ubonye. Ariko murankunda, haleluya. Turi bukomeze mufashwe, haleluya. Irembo ryarasenyutse. Niyo mpamvu uyu munsi dufite abasambanyi mu baririmbyi. Sifa kwa Mungu. Dutegerejemo kumanura ubwiza bw'Imana, dutegerejemo ko bazaririmba ibibuga bigahaguruka, dutegerejemo impumuro y'Imana mu iteraniro. Irembo ry'agakiza nyako ryarasenyutse, yinjira n'indirimbo z'umuziki ariko imbere ntazirimo. Irembo ryarasenyutse. Amarembo nshuti yagize gute? Ubwo yasenyutse rero urashaka kurya ibyo kurya byabo mu rugo. Haleluya. Umbarize ngo winjiriye he? Irembo waciyemo ni irihe? Niba ugifite kamere, ntabwo waciye mu irembo ryo kwihana kamere. Haleluya. Niba bakikuvuga izabega n'abasinga zigahaguruka, uracyarwa mu bega n'urabo wa Kristo. Haleluya. Niba umuntu avugana na kavuga utuzi wacu zirahagurutse, n'izi wanyu nyine ntabwo arizo kwa data. N'izi wanyu. Haleluya. Ariko winjiriye mu irembo risanzwe, haleluya, ahajugunya kamere, ahajugunya ubwoko bw'Imana, ahajugunya ibyo yakundaga. Haleluya. Yambaye yinjira i Yerusalemu. Rero vuga ngo yinjiye i Yerusalemu, yinjiye i Yerusalemu. Yambara imbuto z'umwuka. Ntabwo imbuto z'umwuka bazambarira ku irembo. Ku irembo naho tujugunya imyambaro twaje twambaye, ariko i Yerusalemu mu murwa hari inkike y'amahoro ugomba gusana. Sifa kwa Mungu. Ariko murahari, hari inkike yo kwihangana nayo igomba gusana. Sifa kwa Mungu. Niyo mpamvu yavuze ngo 22 subiriramo uwo murongo, ndumva kandi shaka kuvuga haleluya.
ariko mwambabariye ngahanura uyu mugoroba muri aya magambo. Barokore, haleluya. Oya, kizwa karande si wanyu bijugunye kwirembo, hanyuma winjirana imbuto z'umwuka. Somera 22 Abagalatiya, cyangwa hera kuri 19. Tubanze twumve ibintu umuntu ajugunya kwirembo. Bwira mwene songo, haleluya, ngirira umuntu mwicaranye, mubwire ngo imbuto wera wanyuze muri iherero. Dusome mu izina rya Yesu. Yego. Haranditswe ngo dore imirimo ya kamere iragaragara. Imirimo ya kamere ikiza gute? Iragaragara. Niyi. Yego. Gusambana. Wanyumvise neza? Imirimo ya kamere ni imirimo ya kamere. Ariko munsubiriremo. Imirimo ya kamere iragaragara. Gusambana bigomba kujugunywa kwire. None urasambanira i Yerusalemu, wanyuze he? Gusambana no gukora ibiteye isoni. Gukora ibiteye isoni. Haleluya. Ibiteye isoni murabyumva? Gukora ibiteye isoni, kwagiza indangagaciro y'ukuri n'umunyarwanda byonyine ni isoni nke. Haleluya. None urakora ibiteye isoni ukabikorera hera, wanyuze he? Hari irembo ritasanwe, hari irembo rirangaye. Gusambana no gukora ibiteye isoni. N'iby'isoni nke. No gusenga ibishushanyo. No kugira gute? Abantu basenga ibishushanyo barimo no kuramya we. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Ibishushanyo murabizi? Ubu hari uwizeye ko ndi bumuhanurire pana kureba uwamucunguye arareba ngewe. Menya ko n'ikigirwamana kikuri imbere rero. Ukwiye kubaha Imana ariyo muremyi wawe. Niyo mpamvu, haleluya, uyu munsi Imana ivuga ijambo ryatinda kuba, ukavuga ngo umukozi w'Imana runaka yarambeshye. Niwe wizeye, uzi ko ari we wabivuze. Ariko numenya ko umuremyi wawe ari we wavuye mu cyubahiro cye akavugana nawe amagambo akomeye, ni nawe uzabaza ibyo atarasohoye. Haleluya. Ariko abantu babita abakozi b'Imana mu mitwe no mu bitabo no mu bwenge, kuko ari bo babahagaze imbere babafata nk'ibigirwamana, kandi bari imbere icyubahiro n'icy'Imana. Wajya kure ugasanga hari umukozi w'Imana wahindutse Imana ku buzima bwawe. Imana icyubahiro. Kutwubaha ni byiza. Nutanabikora uzaba urimo gukora ibitari byo, uzaba uri inyuma y'ibyanditswe. Ariko kubaha no kuramya ni ibintu bibiri bitandukanye. Imana icyubahiro. Haleluya. Yego se haleluya. Yego. No gusenga iki? Ibishushanyo. No kuroga bivuze iki? Bivuze ngo abantu, none se reka mbabazi, iyi si imirimo ya kamere. Kuki abantu baroga bari munsi y'Imana? Si imirimo ya kamere. Ubwo se urenda kumbwira ko iryo rembo ritahiye? Kuko inzugi zayo marembo zarahiye. Iyo haba hacinze bakubaza ibyangombwa. Haleluya. Kandi nubashize amanga rwose. Imana icyubahiro. Haleluya. Nta muntu ninde bari bajya hanze y'igihugu ukaba waragiye ahandi hantu hatari mu gihugu cy'u Rwanda, ukanyura kuri boda cyangwa ukanyura, yego, Yesu ashimwe, ntushobora niyo waba urinde, ntabwo ujya hariya ngo uvuge amazina y'uko witwa. Niyo waba uri bishop hano imvura ikagwa mu gihe cy'izuba, bakubaza ikikuranga.
bakubaza ikigize gute. Iyo utagifite barakubwira ngo usubirire inyuma wigirire gute, witahe. Ntiwemerewe kuhanyura udafite icyangombwa kikunyuzaho kikujyana mu kindi gihugu. Imana icyubahiro. Haleluya. Niyo mpamvu ubu itariki 2 z'ukwa karindwi nzaba ni South Sudan. 2 z'ukwa karindwi. Urumva rero ubu ndimo narwana na visa, na passport. Kuko nafite passport ntibikunda. Ibigize gute? Ntago werekana irangamuntu ni passport cyangwa visa. Imana icyubahiro. Ko ndeba muguye nuko ngiye. Muragunda koko mungomera amashyi, mukomere Imana amashyi. Haleluya. Ko nukuri bivuze ikire nuko udashobora kugenda ngo uve mu gihugu ujya mu kindi udafite ibyangombwa bikuranga. Haleluya. Uyu munsi dufite abantu barimo bicana kandi bicaranye mu ntebe bose. Wanyuze he? Baragusatse. Imana icyubahiro. Haleluya. Abarokore haleluya. Nerutse kunyura kuri bodi imwe natanze ibyangombwa, ariko mbere yo kugenda abantu bagucisha muri sikaneri. Haleluya. Noneho nanyuzemo nambaye impeta nkabizi. Ngezeyo barambwira bati mama garuka inyuma. Ndongera ndagaruka. Batongera unyuremo. Ndongera ngira gute? Ariko nibagiye ko nambaye iki? Icyuma kiravuga ngo stop. Ufite iki? Haleluya. Bahamagara umupolisi w'umugore ngo ajye kusaka wenda hari ibyo ngeze gute. Ariko mpita nibuka ko nambaye impeta. Nikuraho. Ntabwo ni ikibazo nari mfite ni impeta. Reka noneho mumva amahirwe yanyu manyuremo. Ngo nyuremo icyuma cy'indakeceka. Haleluya. Impamvu ni iyi. Nta kantu na gato kakuma ushobora kwinjira muri sikaneri ukambara n'amaherere yakuraho kuko kirakureka. Ariko kwa Yesu, haleluya, kuko amarembo adasanzwe winjiranye ibyo ushaka. Ibyo uhetse wakuye mu basinga waje ubyikoreye. Ibyo wakuye mu bazigaba waje ubyikoreye. Ibyo wakuye mu bega waje ubyikoreye. Niyo mpamvu haleluya, niyo mpamvu umuntu agusitara akakuguta amatorero saya gusa na Kimironko rirahari. Winjiranye imigugu ntiwaboneyeho gutura. Haleluya. Niyo mpamvu nakubwira ati nyamuneka suko bicara neza ukavuga utumugura nkande. Ngewe maze imyaka 20 nkijije, wowe uje mu gitondo muguye gute? Hari irembo ry'indangagaciro y'umukristo ryahiye. Niyo mpamvu ibyo ufite byose ubyinjirana ariko ugategereza kurya umugati w'abana. Noneho rwose muranyenga pe. Imana icyubahiro. Haleluya. Winjiriye muri herembo. Byarahiye. Irembo ryo kwihana wararikwebye. Haleluya. Niyo mpamvu biravuga ngo hari abayuda baseseye muri twe. Rwihishwa. Bita abayuda ariko atari abayuda nyakuri. Nta muyuda uroga. Ariko se wakwibaza kubera icyo umuntu azanira umutwe uwo bicaranye baririmbana kugira ngo amukureho. Kuko yabonye ijwi rye ryaciyemo. Kuko yabonye aririmba abantu bagafashwa bavuga turiya n'abaciyeho. Uwamwica hakiri kare ntakomeze kuririmba izi ndirimbo. Uwo yarinjiye aricaye ahera i Yerusalemu. Yicaye hehe? Usubire ngo yicaye. Yicaye i Yerusalemu. None se reka mawaza uwamumishije ngo mu mezi 6 usuba nirukangagamo dayimu. Yanyuze muri herere. Ibaze gusengera umuntu avamo dayimoni ariko akaroga amaso akavuga ati nzarebe uko zongera guhanura icyamugarura akareba. Ndenda guhanura. Haleluya. Kandi gahanura uko nategetse. Haleluya. Imana icyubahiro. Rero kore kase ndahanura ndacyarimo gutanga.
mwiriwe mwiriwe neza ntakwibura akabanga rero ntacyo ushobora gukora ngo gishoboke umuntu Imana yahamagaye. Niyo wagambana akagambane kagusubiraho gakorwa n'isoni. Turi hano haleluya. Sifa kwa Mungu. Na nini bavuga ngo ko hari abantu barogana bakicana i Yerusalemu baturutse hehe? Baciye muri hehe? Hari abantu bakirwana mu nzu y'Imana. Hano mu Gasirimba ariko nijoro agufata mu makote. Nimurangiza nimugera ku muryango muvuge umwe yisetse undi yisetse muze kuturirimbira murarimbiza hehe? Winjiriye hehe? Irembo nababwiye ngo igihe cya Ezira ntabwo yigeze asana amarembo yasenyutse, ntabwo yigeze yubaka inkike, ahubwo yatatse mu rusengero. Dufite abantu bataka mu rusengero ariko badakeneye ko imfatiro zikomera. Abataka mu rusengero murabazi, haleluya. Ni ukuzanga guhanurira ukitahira ejo ukagaruka ejo bundi ariko nta kwihana, nta jambo ry'ukuri. Niyo mpamvu abantu batakeneye n'ijambo. Ubwo uko mvuze aya magambo ushobora kutazagaruka. Hari abantu benshi bivuga ngo ni ikiganza gishyushye, gishyuhijwe nande? Nimbabura ariko ikiganza gishyushye. Sifa kwa Mungu. Ureke duhe Imana agaciro ikwiriye mu iteraniro n'ahantu. Imana icyubahiro, haleluya. Haleluya. Uwambajirije yavuze ngo basetse Nowa. Ibi tuvuga ushobora kumva ko ari urwenya n'amagambo, ariko najya mubwire ngo igihe kizagera Yesu avuga. Kandi Yesu namara kuza nta marangamutima, nta mbabazi, uzishyura ibyo wakoze. Imana icyubahiro, haleluya. Haleluya. Abantu ntabwo bagikeneye inyigisho z'inkumuro ngo bakire imitima kuko irembo ryarasenyutse. Haleluya. Yesu ashimwe. Ngo ariko mwene wabo wa Nehemiya agiye kumusura ibwami, amubwira ibirimo kubera i Yerusalemu, afite vino ayitereka hasi.